aho mu kanya rubikomojeho uti ku myaka yawe ntabwo ari abantu benshi bafite experience y'imyaka 10 mu byo baba bakora muri iyo myaka 10 mu muziki udusanje nk'ibihe bine by'ingenzi cyangwa bitanu uvuga ko byaranze umuziki wawe nibihe ni kugera kuri peak ishimishije ya career ku myaka mike ya nubundi aha kwitwa umuhanzi mukuru uri mu minera yego ikintu gikomeye cyane muri South Africa kitagezweho n'abantu benshi ikindi ni awards ibihembo bitandukanye by'amashimwe y'amatourne endorsements bya kwamamariza kugira icyizere n'ibigo bikomeye byo kubyamamariza ikindi noneho kinakomeye cyane ni kuba kugirirwa buriya ibintu byinshi cyane biba achievements z'umuartiste abantu bayibarira mu bintu byinshi bitandukanye noneho no kugira personalite yizereketse muri societe ukoreramo iyo art ugerageje muri bitanu nuko nambifone nibyo uko kuba icyamamare ukiri mutoya nkeka ko atari ibintu byoroshye rimwe na rimwe wabugani bitewe n'imyaka wabaye icyamamare ufite ntabwo wigeze wumva hari nk'igitutu bigushyizeho cyangwa se binaguhungabanije rimwe na rimwe cyane kuko nka 2018 nigeze kumva nshaka kubaho ubuzima bwanjye nigeze kumva nyine hari ukuntu nyine nitekereje numva ntabwo nigeze mbaho njye ari njyewe kubera kwitwararika kutajya aho ngaho ahantu runaka cyangwa se wanahajya ukaba ufite uko ugomba kwitwara kuko nyine ari wowe amasubiza menshi ari kureba cyangwa kubumva kuturuka ku myaka 16 kugeza ubu ngubu ntabwo ubuzima busanzwe nigeze ureba ubwo kuba attention ni nziza ariko noneho kuyihorana kuturuka ku myaka mike nabyo ni bibi birastresa bisaba kwitonda bisaba kuba ubuzima butari ubwawe sometimes hari ubuzima nyine bwinshi nabayemo busanzwe bw'umujene wenda wiga muri secondaire cyangwa se unayirangije cyane cyane nk'umuntu wabaga nk'inyamirambo bagenzi banjye kujya kurya amacapati ariko noneho batanakunda kugendana nanjye ngo iyo tugendanye abantu babitaho bati wowe sigara bagakunda kuza nyine inshuti zanjye zazaga kundeba mu rugo ba bantu bikundira ubuzima nyine byitaweho cyane hari ubuzima bwinshi ntashoboye kubamo ariko nanone si mbyicuza kuko ibyambayeho nabyo by'umugisha ahubwo nyine aho imyaka ngezemo ubu ngubu noneho naravuze nti yoke ni gute nshobora kubaho ubuzima bwanjye na nta kibicyo nyine cyane kubera audience ifite uko ibitekereza cyangwa se ifite uko imajina ko umuartiste undi we yagakwiye kuba ameze yego muri iyo myaka yose wigeze utekereza gushaka kuva muri ibi bintu ukavuga uti wabivamo cyane byambayeho nka kabiri umuhungu nyine muri 2018 cyangwa navuga nti cyangwa ndi mu Rwanda bigira icyo kenze bitse ariko nyine ariko na tension igeraho ukabona yakwima ubuzima bwawe bwite kabisa tuvuge nko muri 2018 hari habaye iki gituma warongeye ukanabitekereza uti wava muri bintu cyangwa wava no mu gihugu ubundi resimvuge detaye zose ariko ndabigenda bica hejuru ntekereza ko nari mfite ikintu kimeze nubwo ari ubwana bwari buri n'ubwana ariko nyine na realite y'isi nari mfite ikintu kimeze nk'ubutesi ayitenga ntangira kugira abanzi ntabwo ibyo bintu nigeze ngiye mbaho ndi umuntu ntekereza ko nzagira abanzi nzaba ndi kujira ibyo
nitungira caption ngiye gushyira kugira ngo mutaje kwibona ukundi kuntu cyangwa you know kugira abanzi nyine murabizi umuntu ufite abanzi n'indike kwe tu ibyo bintu hivyo ngibyo byose urumva umuntu ari umwanzi kandi bayo ufite yawe akagenda ntagira undi musimbura ahubwo sigarana vide n'umuntu mwahoranaga hanyuma nyuma yo kubuhorana n'umuntu none ukabugize n'umwanzi ubwo numva nyine nta ngenyine nyine muri ibi bintu numva ntabwo nshoboye guhangana numva icyo kikaba kimwe icya kabiri bikaba donc urumva gufite n'ibibazo n'icyo ariko noneho ukajya nko kuririmba ahantu w'abantu ku mutima wumva w'uburemerewe ariko ugiye kuririmba abantu bishe amafaranga yabo kugira ngo ubashimishe so they don't care about your feelings kandi ugomba kubashimisha kandi ari nabo muca mu nzira akagusaba aga selfie n'ubwo ugomba gutanga ibyishimo waba wishimye cyangwa ubabaye cyane cyane ko abantu ugiye kubiha bo bari expectinga ko nyine bazi ko umuntu afite isitora yishimye so n'ibintu nk'ibyo ngibyo tuzagiye binshanga kidogo ariko ngeraho nyine ndakura ndabirenga ari umwe mu byamamare hano mu Rwanda mu minsi yashize mu kwezi gushize twaganiraga ubwo n'umwaka ushize mu kwezi kwa 12 arambwira ati jyewe ibintu biraguhungabanya kubibamo harimo ibyo byose kurusha abantu bagushyiraho ibyo bavugaga by'amashyamba n'iki ati rimwe na rimwe ukumva urahungabanye mu mutwe bikagusaba ko ushaka n'impuguke mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ngo zigufashe kuganirize ambwira ko yabikoze wigeze ugera kuri etape yo gushaka umuntu nk'uwo munaganira Cécile Kayirebwa ni buriya gusye dufana n'umutante wanjye namuhamagaye numva ngiye nko kwirukanka ndamubwaga se ubundi wowe ntibutishije bibayemo ugakura ukayobamo imyaka yose ambwira ntekereza na stori ze ziri sensible cyane ambwira ibihe babayemo ku byo binagoye cyane byari birimo ibintu byinshi byo kwitondera numva nyine ukingiranya n'ibyanjye nsanga nyine ntabwo bikomeye cyane nk'ibyo ariko ambwira n'umuti ambwira aranyibutsa ati ujya mu muziki wari ugiye gushaka abafana nsanga nyine si ibyo nari ngiye gushaka iriya ni terapia ni ukuvuga ngo ugomba ibyo ngibyo nibyo byagakwiye gutuma ujya muri sitidiyo kuko ujya muri sitidiyo cyangwa se ukarepeta cyangwa se ukajya muri konseri ukuvamo wumva nyine usa nkaho uruhutse ngira inama nyine zo kuba mufite ngira inama hakaba n'abandi bantu nka Batom mfite abantu benshi gusa noneho kugira ngo iyo utangiye kugera kuri iyo ugeze kuri kwa utekereza ko ukeneye terapi buryo uri gukira hari igihe umara wifungiranye mu nzu njye namaze igihe nifungiranye mu nzu imodoka yanjye nkugira fime ibihore bihora bifunze numva nyine ntashaka atenshen numva nashaka n'umuntu umpamagara numva nshaka kuba ubuzima busanzwe nkumva nta attention rwose nshaka kabisa numva bibaye byiza najya nk'ahantu batamfata nk'umartiste ubwo amaze nk'igihe kingana gute muri icyo gihe cyo kwishaka kwifungirana gushaka ko abantu batagufata nk'umartiste byamaze igihe kinini uziko nasohoye indirimbo yitwa ko wakonje kuko ariyo nari mfite namaze igihe kinini kwa kundi ijya no muri sitidiyo kabisa udaheruka ubundi umuartiste uri akitifu nyine uhura n'abaproducers batandukanye n'imikino ku buryo abaproducers bo guhamagara se biti wana bugiye he ariko nanone wabona umuntu uguhamagaye ufite icyo afana na music rimwe na rimwe ntiwitabe so navuga ko nabibazemo igihe kinganikira nk'amezi nk'atanu cyangwa atandatu Kayirebwa yarakubaje ngo waje mu muziki ushaka abafana umusubiza ko byinshi arabizi igisubizo wamuhaye kuri icyo kibazo yarakubaje ni iki naramubwiye waje ushaka iki rero ubwo nicyo nshaka
ndamubwira nti ikintu nge nakunze music ndayikora ngira aho ngira opportunity yo kuyo kumenyekana ariko bafana nabona ni expectinganga ahubwo rero iyo abantu benshi bakoze music ariko ntibamenyekana hari n'abamenyekanye ariko ntibakundwa so kuba warakoze music ukakundwa ukamenyekana ni umugisha ngo gutera iyo ukoze ikintu iyo usenze ugasaba Imana ngo ugire ahantu hamwe Imana ikagufasha ugatera n'iyo ntambwe ukavana ukagira ahandi hari ibintu bibi usize n'impamvu bose gusenga ngo kugira ngo ugere imbere ariko hari n'ibyiza usiga rero ibyiza usiga bishobora guterwa n'umugisha waje noneho naho ugiye hari ibyiza ariko hari n'ibibi byaho ibintu bisanzwe biri normal ko ushobora gukumbura ibyiza byari inyuma ariko ukakumbura ari selfish nyine ntabwo yifuza ibyiza n'ibibi byari bihari yifuza ibyiza gusa so kugomba ugerageza nyine kwisquizinga ugakwirwa muri iyo ntambwe wateye nyine ukayadimeta ko ari wiyuka ukamenya ko ngo kubana nayo n'urugendo rutari rworoshye reka dusoza tuze kuri uyu mwaka w'2021 muri uyu mwaka w'2021 abantu bakwitegeho iki imigabo n'imigambi yawe ni iye muri ku muziki wawe epa rero hari ibintu biri kumbiribuze kungora kuvuga imigabo n'imigambi kuko wenda wowe urabizi bimwe na bimwe ariko hari bw'ukuntu nyine bimwe bitavuga ubu ngubu kandi wenda bitwaye n'akazi kenshi gusa kimwe mu bikorwa binini biri kuba cyane ni kimwe mu bintu tuzageraho mu muziki nyarwanda gishimishije usanga umwe mu bari kugikoraho ikindi ni album tutari twamenya neza uko tuyijera ariko biri hafi ni ibintu bigiye bifatanye n'ibintu biri kubaho ku isi twese dutegereje kumenya uko bizarangira n'uko tuzabisohokamo imigabo n'imigambi yanjye irebye navuga n'iki ni iyo music ndi gukora kuri album turi gushutinga gake ibindi wenda nka tuzabivugaho nko mu kwa kabiri kuri Sevenante epa ibindi shapitre none twavuga amazina yazi n'abantu babisobanukiwe byanakenera Christopher turagushimye wenda dusoza sinzi niba hari ikiri ku mutima ushobora kubwira abakunzi bawe bari hirya no hino bari kumva muri aka kanya ndabashimira ko bamaze kubana nanjye guturuka mu bwana bwanjye kugeza ubungubu ni ikintu gikomeye cyane barambanye Imana izamfashe sinza ba disappointing nabo kandi izabandindire kugira ngo mfite abantu nanjye b'enjoying music nkora tubaramotiva nanjye nkabaha mood ya fresh ikindi nyine thank you so much man ku makanya kugira ngo mumpuze n'abantu bakunda ibihangano